18 ubu murayigeza? Siko narebaga ari nka 15. 18 yarageze. Yarageze. Nturetse kuki mutakomeje Uko umuntu aba amashuri? akuze adakuze, ariko 18 Mwagarukiye mu wa kangahe mwiga? Mu wa kabiri segonderi. Bakunzi ba filimi zacu, turabashuhuje, turabashimira mwe mwakoze subscribe kuri filimi zacu. Twabasezeranyije yuko tuzajya tubagezaho ibiganiro byiza kandi bisesenguye, tukabazanira abatumirwa nk'uko mugenda mubibona. Nta nubwo tuzacogora. Ngende blessed man, ndi umunyamugisha kandi namwe muri abanyamugisha, abadukurikira, abakurikira ibyo nkora aho ndi hose bakankurikirana, abankunze yaba kuri Blessed TV, ku Nganzo Media n'ahandi, no ku filimi zacu. Rero tuba turi kumwe tanu kwa tanu. Ndi kumwe n'abahungu, abana, kuko ndabaruta, abasore bitewe n'aho bagera n'aho bibeshejeho muri Kigali. Ndagira ngo mbakire batangire batwibwira. Murakoze. Twebwe batwita Kabucuma Comedy. Kabucuma Comedy. Yes. Kuri YouTube amazina twise n'ababyeyi, njye banyita Giraneza Fabrice, njye banyita Nitanga Marite. Muri impanga se cyangwa murakurikirana? Turi impanga. Mu rugo ni hehe? Mu rugo ni mu karere ka Rutsiro, ariko dukorera hano i Kigali. Ubu mwaturutse i Rutsiro muzi Kigali gupagasa? Cyane. Niho ababyeyi bari i Rutsiro? Eh, bari Rutsiro. None se i Kigali ubundi mu buzima busanzwe mukora akahe kazi? Si ubu ni ngombwa yavugira? Eh, nta kibazo. Nkorera mu biro, ntabwo ari ngombwa cyane. Ntabwo ari ngombwa cyane. Ariko ubusanzwe nyine tuba abakinnyi ba filime nyine, ariko hari n'ibindi dukora nyine. Mwatangiye se mu mukino wa comedy cyangwa gukina filime, biriya nabonye mwanyeretse mukora kuri Kabucuma Comedy. Comedy, banabakoreye subscribe, bakomeze babashyigikire. Twamuha nimero byinshi kabisa. Ubundi mwabitangiye ryari? Ya, ndumva hari gushira nk'umwaka kabisa. Umwaka? Eh, hari gushira nk'umwaka. Mubikorera hano i Kigali? Ni hano i Kigali tubikora. Mukoresha kamera yanyu, telefoni se? Dukoresha telefone zacu nangwa tugaca aho twabonye amafaranga tugakodesha kamera. Ubwo ntibibahenda? Ntabwo byabura Kandi nyine. Cyokora mwanambwe ngo mukora muri biro. Ubundi ibi boro bitangira ariwo bishoramo, ariwo bishoramo, ariko bigeraho nawe wenda bikagira icyo byakumarira nyuma. Murashora ariko Ntabwo nimukomeza byabura. mugashyiramo imbaraga bizakunda. Abase mukorana nabo muturanye nabonye mushyiramo abandi? Abakinnyi bacu bahoraho. Bahoraho nyine, ntimuragira ubushobozi bwo kumuhemba, ni team mwagize kugira ngo muzamurane. Kabisa. Yego. Yego. Umuntu ku bushobozi bwe arijajara nyine, turakira. Muri babiri cyangwa n'abandi bariya bose? YouTube channel ni iyanjye n'uyu. Ariko na bariya bajya babasupportinga cyangwa support niyo kuza gukina gusa? Support abaka niyo kuza gukina, wenda kudufasha bagafata umwanya wabo, gufata umwanya wabo bakaza tugakinana, niyo support yabo. Yego. Ubu nibe batwara imbaraga nyinshi n'umwanya munini. Mwauploadinga kangahe mu cyumweru? Numva twauploadinga rimwe tu. Mu cyumweru rimwe? Eh, twauploadinga inshuro imwe. Gusa ko muba mufite akandi kazi, muba mwagiye guhiga, muribana kandi ntabwo muba muri famille? Turibana tu. Ariko duciraho tukajya gusura ababyeyi. Muribana muri iki gusa. Mufite imyaka ingahe? 18. 18 ubu murayigeza? Siko narebaga ari nka 15. 18 yarageze. Yarageze. Nturetse kuki Uko mutakomeje umuntu aba amashuri? akuze adakuze, ariko 18 Mwagarukiye mu wa kangahe mwiga? Mu wa kabiri segonderi. Mwavuyemo mukiri batoya ubu ku buryo Ni ubuzima bubutera kabisa. Ni ubuzima. Mufite ababyeyi bose? Ababyeyi barahari. Yego, ariko nta bushobozi bwari kugira ngo Nta buhandi nyine. Se Abaserera izo muri famille nyine aba ari danger. Mwegereze mikoro, jya umwegereza mikoro. Agwasera zo muri famille aba ari danger. Rero twifatiye nyine intego, tuvuga ati Dukore twe twikoresheje, dushoboye kuzagera kuri iki. Icya mbere ni uko ukora ufite intego y'ikintu ushaka kugeraho. Nabonye murimo muragerageza, ndaza gusaba cameraman azabafashe. Kabisa. Kabucuma. Mbonye mugeze no ku ba sub hafi 500 bagiye kugera. Urumva rero nimukomereza aho, muzagera ku byo mwifuza. Bisaba imbaraga kandi 345. N'iyanjye nayishyizeho ubwo kubera yuko nagize. None se mureke mu ubu se umwaka urashize mutangiye, ndabona ubu muheruka kwa uploadinga, mumaze iminsi muta uploadinga. Maze iminsi. Ukwezi kurashize. Ariko nuko twe twaragiye mu ntara. Twe twaragiye mu ntara, kandi mu ntara nta ma location aba ahari nyine nta ma Mutuye hese ubundi? Muri Rutsiro. Oya, ubu ngubu aho Ahantu turi, ahantu tubarizwa, ahantu tuba muri Kigali, tuba ahantu bita i Kabuga. Ubu mwavuye i Kabuga? Twavuye. N'amaguru? Twateze ibibisi. Oya, mukomeze muzajye muvugisha ukuri kuko muracyari na batoya. Hano hari abantu b'abagira neza bashobora no kubasupportinga. Twateze bisi da, ntabwo wava i Kabuga n'amaguru. Ntabwo twagiye urwego rwo kwigondera motari, ariko bisi yo twayitega. Bisi murayitega mu kazi. Kabisa. Hariya hari abantu baba bashaka gusupportinga abantu ku buryo namwe yabareba akanamura abana mushakisha, Nibyo. mukeneye support, bakabasupportinga. Nibyo kabisa. Kandi mukomeze mushyiremo imbaraga. Nibyo. Ariko ubu muraza gutangira kuzajya mwauploadinga nyine niba mufite telefoni, mukazajya mujya guhiga. Niko biri kabisa, natwe Ntimucike tugiye intege. kuyikora YouTube yacu, tugiye kuya comedy, duhe n'Abanyarwanda comedy kabisa. Nubwo bakiri bake badukurikirana, ariko tugiye gushyiramo imbaraga, tujye Bazaza. turabaha comedy. Mu rugo si iwanyu barabashyigikiye? Badushyigikiye, nta kibazo kabisa. Adushyigikiye, ahubwo ejo bundi nubwo neretse viya akantu gatoya, uretse ngo ibi bintu ngo nk'uko ngo byinjira ubu itari kirimo arima, ubu ngibi ngibyo ngo byarakwinjirije, ariko ndumva wenda bazatangira kuvuga neza ari uko wenda babonye afuka k'umuceri wakazanye, bavuga uti iki kabisa wenda. Nubwo bahita bumva nyine ko boro wakoraga ifite akamaro. Babona uje wikoreye. Ariko gutya, ariko baba bakivuga ngo uri kwigira ikirara, ibiki n'ibiki. Ariko Namwe rero mugomba kuzashyiramo imbaraga, ibintu by'amayoga n'amata. Munywa inzoga? Oya, ntabwo tunywa inzoga. Ariko arazikunda cyane, ariko nyine twe bitewe n'uburyo viye tumubona, ntabwo inzoga twazi. Nyine niba zikunda cyane, mwebwe ntimuzazikunda, ahubwo muzashyiremo imbaraga, Tuba mukomeze turi kuzirwanya. muzamure na channel yanyu kugira ngo ejo izabagirire umumaro. Niko bimeze kabisa. Ubwo niba mubonye platform nk'iyi kuzajya mugira, bazajya bagufasha ushyireho ibintu byawe, uze uvuge ibintu byawe. Namwe ntabwo mubikerensa, ariko mudaretse akandi kazi, Niko kandi bimeze. mugashaka n'ibindi byo kwiga. Umuntu ashakira henshi, hari igihe wenda hamwe byanga. Nka video yanyu yabonye views nyinshi, yabonye views zingahe uko mureba? 227. 227. Ariko yagize views nyinshi tukishyiraho, imaze nk'umunsi umwe yahise igira views 100. Umunsi umwe? Tutasharinze, nta kintu na kimwe twakoze. Ariko twakoze ikosa gato guhita tuyauploadingira indi video, ihita idindira nyine. Yego. Ntabwo byari kubura. Abakinnyi se bose mukinana ni abo Kabuga muturanye muri karitsiye nyine? Ariko hari n'abava kure nyine, kure y'ahantu dukorera, ariko nyine nabo bakiyaranja bakaza. Bagatega cyangwa se bakaza n'amaguru kugira ngo Bagatega, abandi bakaza n'amaguru. Nyine biba bigoye, ariko nyine iyo uzi icyo ushaka, urakora cyane kugira ngo ubashe kukigeraho. Muba mwumva nk'ibintu bituma mushobora gucika intege, kandi mbona mubikora mubikunze, nahoze mbireba, nk'ikintu gishobora kibaca intege mu buzima bwanyu bwa buri munsi ni nk'iki gituma mu mwaka wose mumaze mutangiye channel yanyu mutaba successful? Imbogamizi zababayeho mugikomeje guhura nazo ni nk'izihe? Ikintu giduca intege kubera nyine gutya twifasha tukaba bati. Kuyaporodira turigwa naho tugura amamega, nka gutya tuba twibana nyine. Bishobora nko kwanga ukavuga uti: "Se nanone ko ari hahandi, ubu ndajya muri shoot natariye?" Ugasanga nyine ukwamye shoot, ariko nyine iyo byagenze neza turavuga uti: "N'undi ni hahandi, reka tujye shoot twaporodinga." Ariko nyine ntabwo bikunda kutubaho nyine ko tumara nk'ukwezi tutaraporodinga. Iyo byagenze neza turaporodinga, turakora nka buri cyumweru. Gakuru ninde? Gakuru ni uyu. Gakuru ni njyewe. Nuko ndeba ari wowe ushabutse, wagira ngo niwe gakuru. Nonese gakuru? Nuko afite mikoro. Ngaho naguhe mikoro nawe nkubaza. Muvuka muri abana bangahe se mwe? Tuvuka turi abana muri abangahera batanu. Batanu? Eh. Ni mwe bakuru? Oya, inyuma mbere yacu hari mushiki wacu mukuru. Washatse? Ah, ah, ntabwo arashaka. Natwe nitwe tumukurikira. Nyuma yacu hari abandi bana We babiri. yarize se, abo muvi nimwe cyangwa barize bo? Buriya famille, buriya ntabwo batinya kuvuga ikintu. Buriya nkanjye nyine gutya ngana, nakuze mbona vi hari umuntu ushoboye kuza yasinze yakubita nk'inkoni ku ruzitiro, mu bwo hari uruzitiro nyine. Twaba dutetse, ukaba umwe akanyura mu idirishya, undi akanyura nyine ahandi, nyine twese tukirukanka. Rero Ubu nta gutyo- n'umwe wiga Usibye batoya bari inyuma nibo bari kwiga. Nibo bari kwiga. Mushiki wawe niza ari mu rugo? Nawe we yagarukiye mu wa kane wumva. Secondaire, Primaire. Primary. Eh. Ariko nyine Ubu nicyo ni mwe mwiza amashuri makuru manini. Eh. Ariko wenda ariko ubw'amahirwe nyine, wenda twebwe aha ngaha tugeze, tugerageza wenda kubwira vieux, tukamubwira uti: "Ese urashaka wenda n'aba ngaba bari inyuma ntibakige?" Wenda nadukundira azabyumva tu. Kandi iwanyu ubureba hari ibisambu, hari iki bya Ntabwo byahora ibyo ngibyo Amasambu biba mu yarahari. cyaro. Yego. Ubu rero namwe ni ugushyiramo imbaraga kugira ngo abatoya nibazamuka muzagire n'icyo musapotinga, ariko nimujya mu bitami n'inzoga. Reka. Aya ntabwo twabikora kabisa. Mumere wacu ni mwiza, agerageze kutugira inama, ariko vieux ntabwo wakumva kugira inama. Wenda nka gutya, wenda ntabwo nakirara, wenda nshoboye nko kuba wenda nko ku 100,000 njye n'uyu mupeti wacu, wenda vieux akaba agiye nko ku isatere, ukumva ati arampamagaye, wenda ndi nko mu rugo ndi kumwe na mera, ati: "Se Fabrice," ati: "Se wansanze kwa aka kabari runaka ukanyigurira agacupa?" Amubwira uti: "Se kari 1000 nari mfite ko nyihaye mere ko agiye kugihahisha iby'umugoroba?" Ati: "Mwana," ati: "musigire 500, andi 500 yanzanire." Ukibaza uti Mukayapasura, bakayapasura. Urumva hagiye Kandi iyo utayamuhaye ntiwaruraramo. Byagwaserera, ukibaza uti: "Agiye kurya sekisi ari wenyine, twe tugeze turi abantu barindwi." Nawe araza akazijyaho, ari ikibazo gikomeye cyane. Ariko nyine kubera Imana wenda bizakunda tugire ikintu duhindura muri famille wenda. Muzajya mukomeza mugerageze murebe ko muzagira na barumuna banyu mukazabazamura. Buri ikintu cya mbere ni ukudacika intege. Cyane. N'abandi bose mureba, none se muri comedy ni bande murebaho nk'icyitegererezo uvuga uti? Muri comedy nyine ubundi buri musitari wese ashoboye kugukomeza bitewe na story yumvishe. Buriya nsabe nyine nawe wumvishe story ye, wumva ko bitahise biza gutya nyine, wumvishe ko akomeza asunika asunika uburyo yatangiye akoresha phone nyine, yandaranya ubutumwa, uburyo yajyaga gushutinga mu zindi video kugira wenda bamutize phone. Uba wumva nyine nta muntu wahise uzamuka nyine tu. Iyo wumvishe ubutumwa bw'umuntu nibwo bugukomeza nyine. Nawe ugakora, ugapushinga. Ukavuga uti, Nsabe mwese niwe mukunda. Turamwemera. Eric w'Urutsiro muramuzi? Eric, namubonye muri Genesis Comedy tu, namubonye. Wo mu karere ka Rutsiro. Nawe ni umukomedi, urabona aho amaze kugeza. Ah, kabisa arakoze. Namubonye muri Genesis. Uba wumva uvuga uti: "None se ubu nta bandi bantu b'abakomediye muramenya cyangwa se abandi bantu babashyigikira nko kuba platform bakavuga comedy zanyu n'ibindi byose?" Wapi. Usibye Gasuku wenyine nyine twabashije kuba twamenyana nawe, tugahita twumva nyine ntabwo abigiye kure tu. Gasuku se mwahuye mute? Twamukorenze kuri telefone. Hmm? Twamuvugishije kuri telefone. Turavugana nyine, adushushanyiriza ahangaha, turaza, ahita aduheza n'ikiganiro, usibye ko kitagiyeho, ariko hari ikindi twakoranye na Fisi Nyamunini, cyo kijyaho nyine. Ariko nyine Gasuku nyine ni umwana mwiza ni umwana mwiza. Niwe ubasupportinga nyine. Ubwo rero muzajya mukomeza mushyiremo imbaraga kugira ngo ejo n'ubundi namwe mugere ku nzozi zanyu. Kabisa. Ubundi si inzozi mufite ni izihe muri comedy? Inzozi nyine Dusoza. dufite twebwe, twe twumva ko njye n'umupeti ari twe dushoboye kuba twahindura ubuzima bwa famille. Famille nyine ikavuga uti: "Kabisa abahungu nyine baje bahindura ubuzima bwa famille." Kuko ndareba nyine muri famille yacu yose nta muntu urimo wize nyine wavuga ngo afite akazi ka leta. Bose baba bari aho nyine. Bagiye mu kwahira, mu kwikorera ibiki. Ariko nyine Imana idufasha, wenda iyaca nacu igakundwa, ikarebwa n'abantu benshi, tuzahindura ubuzima bwa famille yacu kabisa. Sawa, ngaho mukomereze aho rero, nkaho suhuza abantu bari bugukurikira benshi buze, abo mwiganye, ngaho mubasuhuze. Mbere na mbere ndasuhuza Ndayisabye Vincent, arangije segonderi uyu mwaka. Mwariganye? Ntabwo twiganye, ariko ni mushuti wanjye nyine uba uri aho hafi nyine, nawe abasha kutugira inama nyine, akatubwira uburyo ki nyine kuba warize no kuba utarize nyine bishoboye kuba byagutera motivation yo kuvuga ati: "N'ubundi nashatse nakigeraho." No kuba warize nabyo wabigeraho. Ndamusuhuje Vincent n'abandi bashuti banjye bose n'abadukurikirana muri rusange. Nawe suhuza aba. Umuntu wa mbere manje gusuhuza mama wanjye wambyaye, nkasuhuza na Vedaste Veda, nkashimira na Gasuku baduhaye ikiganiro kabisa. Ni inkunga ikomeye cyane kugira ngo abantu badufashe. Nkomeza no kurangira abantu channel yacu, kujya kuri YouTube bita Kabucuma Comedy, bagakanda subscribe kabisa, bakaduha na comment, ni iby'agaciro cyane kuri bo. Murakoze. Sawa, reka tubashimire ko mwitabiriye ubutumire bwacu. Muzajya mukomeza nyine muze nk'uko twabemereye, mukaza mugatanga ikiganiro, mukabwira abantu aho mugeze, kandi mugende mukore cyane, bizacamo n'abatangiye batangiye nkamwe. Murakoze. Sawa, murakoze abadukurikiye kuri filimi zacu, ibiganiro byacu ntakagaruka. Ciao ciao.